Sha, umugabo wawe rero bizamugora, nako azakubaza azumirwa nyine. Sinzi ngo bituma abagore bishima mu gihe Urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Sinakubwiye se ngo utambaye ikariso? Sha, nayo nambaye pe. Okay, biroroshye rero, wowe wambaye n'ijipo. Umva, dore ngibi bya byatsi nakubwiraga, ni ibi ngibi bakoresha. Ese nawe bwa mbere kibonye? Ni ubwa mbere. Babyita gute se noneho? Ni umwana wo mu mujyi, babyita mbari ibica mba rero byegereye nanjye ntabwo, ariko ubwo babyita imyeyo kuko baba baje guca imyeyo. Wumvise bagakoresha konyine? Oya, uba ufite n'amavuta y'inka, ni uko tutayazanye. Mbe mwese ukuntu babigenza. Hano se mu karubanda? Hano aha atari ahantu hica, ndetse ndagize ngo babikorera mu rugo. Reka reka, bagenda nyine ahantu nko mu gashyamba nangwa se nangaho turi hihishe hari imbere nyine, mukagenda mwe hariya muri abakobwa mwese nyine. Iyo mushaka mugenda muri na benshi nyine, mukabiciranira nyine, mukayiciranira. Turi kubyumva se? Gucirana, ukayimucira nawe akayigucira. Rero mama ufite amavuta y'inka, ukagenda usigaho, ugakururisha nyine iki cyatsi. Nanjye niko. Ubundi se bifasha iki? Tuvuge ko ari ubwa mbere ubyumvise, utaretse kwijijisha. Numva ngo abantu baciye imyeyo, ariko sinzi ikintu bifasha, ko njye sindabikora. Ese mama wawe ntabwo yigeze akuganiriza? Sha, mama kubera ko Aha, turashize noneho. Kuganira. Urashaka umugabo wawe rero bizamugora, nako azakubaza azumirwa nyine. Sinzi ngo bituma abagore bishima mu gihe Urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Izihe gahunda? Ah, reka nkureke noneho, uba uri kuntangaza. Sha, ni ukuri. Uzabimenya nushaka umugabo. Gusa ndakweretse, urumva, niba ushaka umbwire tuzane amavuta y'inka, cyangwa se umbwire tunabikorera aho ngaho kugira ngo urebe ubutaha tuzabe twiteguye. Aha ngaha reba abantu bose ukuntu bari kunyura. Abantu bose se turi hano ku muhanda, nuko hariho hari kino cyatsi nari mbanje kukikwereka, ariko turajyamo mo imbere hari ahatagaragara. Mbese simbabara kubera ko nakoze? Oya, ntabwo ubabara nyine, biragoranamo ariko ntabwo ubabara. Bisaba kubikora umunsi umwe se? Oya, ego, kuva se wabikora umunsi umwe? Waza byibura nka kabiri mu cyumweru, hanyuma bikamara nk'ukwezi, byaba byabaye. Aha, turashize noneho. Iyo urengeje cyane nabwo biba bibi. Barapima, nzagenda wowe nkwereka ibintu byose tuzamburane iki, tugenda dukomeze, hari igihe turi bubone n'ibindi. Sha, ndumiwe, ntabwo nari mbizi pe. Ubwo nyine nitugaruka twiteguye, cyangwa ugenda tumwishyura. Ko cyatinze? Ndi hano, ndi hano wifuza. Uranyahagije nawe, biriya ntabwo ibyo unkoreye ntabwo ari ibintu. Ntabigukorera mwana, uzi ukuntu nkumbuye, cyangwa wowe warabihaze? We, ntabwo urabihazi. Eh. Ahubwo ikibazo nari ndi kwa How many times will they tell you? Ehe, ndahazi. Wo kwa Nyamfeza. Kwa nyirakuru wa Ntuza wa Wa Sumwiza. Wa Sumwiza, kwa nyirabukwe wa Nzakamwita. Haha ni mu Gakerera mu cyaro. Ndahazi. Eh, noneho nicaye ubu urampamagaye, ndavuga nk'ubu bisangwa aranshakaho iki? Noneho hari igikecuru. Wakibonye? Jesus, Jesus. Urakizi? Kureba nje ntago mperuka kureba, amaso yabaye nk'ay'impumyi, ntimperuka kureba. Sha, nanjye ntabwo mperuka, ahubwo urampamagaye ndavuga ntiburiya wasanga hari akantu agiye ku Uzi ukuntu bimeze? Ejo bundi, reka mbe ndagiye, tugiye gushora ahantu guca inka zikimanuka guca ngo zinjire ahantu zinywera amazi. Subiramo twumve neza. Ndakubwiye ngo ejo bundi ndagiye ngiye gushora Yego. inka zikimanuka, ngitanga kurima ngo hasi ni umusenyi. Hahandi mu muntuzi. Hepfo guca ahandi mu manga ku kibumbiro. Yego. Ku kibumbiro. Wari hariya. ugiye gushora? Nari ngiye gushora, ese mbona baje. Oya. Nubwo sinareba njyenyine, urenda uri inshuti yanjye, nabwo uzoze nawe nkwereke. Muri uwo munsi, ubu n'uyu munsi baragaruka. Ntago babura, numvishe bari kuvanga ibintu ngo byo kugira. Eh. Navuga nti rero kabwana ni inshuti yanjye, naze mwereke. Mva nkubwire, dushobora gutinda tugasanga Tugende nkwereke. Umva, waje tugakora ahangaha kuko aho hameze Hari neza. n'agacucu. Hano nta n'abantu bapfa kutubona, mfasha aho twasubira neza. Ese nubwo watumenya ku buryo Wayibagiwe? Nayazanye zayo. Siko mbona ari duke. Ntabwo ari make, uzajya nzana icupa ryose, si wowe wenyine ngiye ko nabikoze. Dore nazanye n'igitebo. Bakora nyine bicaye rero, baba bajyanye n'ibitenge. Nizere ko utu twatsi wadufasha kugira ku buryo niyo wazana n'undi muntu buretse. Njye ntabwo nabasha kubimukorera pe. Buretse kandi ngiye kubikwereka. Ibaze ugiye kubinkora ngasanga arimo agasenyi. Waba uhiye nyine wakiruka. Ese bakora bambaye ubusa? Nyine. Shamana, ndumva shama mfite isoni. Umva se, ubwo uri kumva uri kuntinya maze ngiye mbikora. Urimo Twari turi satani. abakobwa benshi, Ntabwo ari gusa. njye mwana urimo uwo ukuntu nagira isoni zo kubareba, noneho bakanseka, urumva kubera ko bari barabimenyereye. Tukaza tukicara mu buryo dufite nk'ibitenge, buri muntu yabaga afite igitenge cye, dufite nk'ibitenge nka bingahe, umwe yicaye aha, undi yicaye aha ngaha, buri wese nyine ari kugenda akorera umuntu. Ese ko njye nakoreraga umukobwa mu Mwese bigenda gute? Barakurura? Taga nyine wenda bigwereka, ubushyiraho amavuta, ugafata kano katsi ukagenda ukurura nako. Tega nkwereke, sinakubwiye se ngo utambaye ikariso? Sha, nayo nambaye pe. Okay, biroroshye rero, wowe wambaye n'ijipo, urumva ugiye noneho kugira nka gutya nyine utambaraza amavuta, komeza, hanyuma nyine bite mugira ngaha rero utambikira. Urimo satani, ntabwo ari gusa. That's that. Aha, turashize noneho. Wowe usa na mushiki wawe. Uretse uzi ko bataye igitenge. Igitenge si inimero twaba tugiye kureba. Uretse se n'urusandari rwabo, abakobwa bazaduha. Ko baje bavuga ngo amaso aragenda ikaburaye, none do amaso araburaye n'indi iraburaye. Wetin be this? Jesus, Jesus. Reba niba hari akandi kantu mbakubwire, iki gitenge n'uru rukweto bizatuma baduha. Baciye he? Ubona Baciye. nagufata nkaguca imyeyo. Baciye imyeyo? Sinjye ndi Ubona inyuma. nagufata nkaguca imyeyo. Naguha nyoko.